Babuze, ariko maze gukoreramo nka 500. Eha, kanze nkwereke sha. Nk'uko biyumva. Barafinda. Ah, ni sawa. Ha, amakuru barafinda. Amakuru ni meza. Ha, barafinda. Eh, Barafinda. ndabona utwenda twawe tumaze kuba twishi da. Rero uyu munsi barafinda. Eh, cyagiye waneje imbere, ubu ngubu uyu munsi ni poromosiyo. Reba kano gashati. Ngire vuba ariko ndi kwihuta. Ah, aka gashati. Buretse tuza, buretse nkwereka akandi kantu k'ubwenge. Reka tube tugashyize aha, sibyo? Eh, Uyu mupira urawubona? Ambara urebe ukuntu ari agapira k'ubwenge k'agasirimu. Kambanze Nkwereke mwambare utuntu sha. twikorera. Ubundi nguteze imbere, urumva noneho. Njyewe burantanga amafaranga. Oya, ndabizi, n'ubushize twaraguze, ndabizi neza. Ambara neza rwose. Uzi ukuntu kanakubereye. Oh, Mumu, not too much. Mbega agapira keza! Ariko urabizi, uno mupira, uno mupira ikibazo ni muremure cyane, kandi njyewe mba nshaka udupira tugera hano gutya. Imipira miremire niyo igezweho. Reka Wabyina. reka, ahubwo ngiye kukwishyura ya shati. Ya shati? Eh. Ni 18,000 yonyine. 18,000? Eh. Ko numva ari menshi. 18,000 wakabona. Ntabwo narenza 500 sha. Oya, 500 ibiceri. Oya, Rimwe, kabiri, gatatu, kane, ahubwo gatanu. Ndaguha desi, ndaguha desi. Barafi, ni wowe turi kuvugana cyangwa n'undi muntu? Ndaguha desi sha. Ah, mu karitasi we. Njye ngiye kukwishyura amafaranga. Akira amafaranga sha, yose ndayitsindiye. Nta myenda y'aya mafaranga wanamereza. Urayinyimye se? Ongeraho turuwasa n'ubyangu byihorere. Subiza amafaranga yanjye ubwo ngubwo, ndabona utari Twari uyu. Twari uyu. Ntaribi buriya rero uririra byinshi ukabura na duke. Ya, nibyo ujyana mwana. Ntaribi, kanigendere. Ye baba data we. Imyenda yanjye n'icyande kiyijyanye ubu. I don't want peace. I want problems always. Ubu ngubu igiye he? Ye baba we, ndamufata ndamuhitana. Itangazo, itangazo! Nsigaranye umwenda umwe, ugura arahabwa poromosiyo kongezwa undi. Itangazo! Uyu mwenda niwo usigaye wonyine, urawugura urongezwa undi. Ducuruza imyenda kandi hasigaye umwe wonyine, kandi uwugura turamwongeza uwa kabiri. Bimeze bite Bacha? Salama Maswi. Sawa. Harya witwa Maswingi? Eh, Ehe, none se hano mfite agapira keza keza keza, ariko wumve ngo ni keza, ngira ngo nawe urakareba, ni umweru original, urumva? Eh. Aka gapira ntabwo wakagura. Turashaka amangahe? Ako gapira shakamo 16,000. 50 nuyafata umbwire Umva cyangwa se. ugarutse umupira rwawe. Ako se jya ubanza unigere umenye gucirika wanigeze wabonye ko ibintu bigukwiye. Ambara umupira nkwereke sha. Utanyambika n'ibitabo. Uze urebe ukuntu karaba kakubereye fresh. Ko gatangiye kukubera utaranakambara neza se? Uretse nkwereke. Ese mwana, ngiye kuba umusilamu. Umva se, tuza tuza, nge mba nzi imyenda ya qualité man. Manura neza urebe. Hey, I don't want peace. urebe. I want problems always. Ngiye kuba Eh, shehe. eh, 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 eh. Dore umupira w'ubwenge, ahubwo ni wowe ubereye. Kora hano. Ariko nubwo makoze, amafaranga yose ndaguha ni 50. Oya, vuga amafaranga menshi hase man, urimo gukina man, ko uri Amenshi kugura ni 100 imyenda. N'ubu yakubwira ngo yaza. Umva se, umupira mo 7000. 100 n'urufata umbwira. Wapi man. Indi ngutiya yawe n'ubundi nta bintu. Umva se, ah man, aka gapira wanze kukagura n'ukuntu kakubereye. Zana man, biceri 400. Enda 100 nibyo mfite. N'ubundi iyindi man bari bayinyibye kandi cyane, ntago ndaburamo. Ubu si iyi ngutiya, ubundi nguze madamu nambona nambaye aravuga ngo Shaka, arakubereye wa muhungu. Arakareka. Ha. Ngiye kuba shenge uri umwana ndagaza. He, tuzahura ubutaha. Ah, nta kibazo. Eh. Ampaye nka data, ese sani ni wowe? Ni njyewe muhungu. Mbese ko mbona wirasa hasi, wanyweye cyangwa? Izi ni siporo man, umuntu aba yaramukiyemo. None se byo tubireke basi. Narashe umuzigo w'imyenda kandi ndabizi ku muzigo nawe uba ushaka. Akira. Gicucu gusa. Uri imbwa gusa. Aya aya toka. None se izo ntoki zawe ntizari kumaniye? Ibyo tubyihorere. Izi se? Ni imyatsi irimo myinshi. Umuntu muzima aho kujya oya, reba, uri kumva? Ah, ndakumva. Wa mugore nyine wo hirya nari mushikuje agafone, sibyo? Eh. Sipaka veri umuntu ayifite. Yewe we, imwe igezweho. Ibyo tubyihorere man, turi no gutinda batadusanga nanga ino myenda tuhanayicapuye. Umva nyine. Ntabwo umuntu yajya kwishakamo makeya man. Njye mu gihe tuvugana, uri kumva, maje gupfumuriza televiziyo, igare, ibiki byose nabitwara rwose. Ibyo byose turabigurisha. turabigurisha. Ayo yo ntabwo yose wayitwara man. Umaze gukora iki? Ndacya babajura bakwibye imyenda, ndabafashe, dusange hano, muze tugende. Ntabwo twibye ariko. Hanyuma Twebwe ntabwo twibye. Nase uratubona ese mwaza gakeya? Ndekura, ndekura. Mwese mwadufatanya. Hanyuma imyenda Nyine mwadufatanya. Ye, aci aci, banza ufate, fate. Mureke. Gafatwa we gikize kibaye aha. Dore wa mujinga araje. Bitware byari bitangiye. Hatagira umuntu ngo n'umwe numva twakwibye avuga ijambo na rimwe. iki? Eh, Nta kintu tuvuga. Nabifatiye. Ako nta kintu twakoze, ntabwo twibye. Ko ntabwo tujya twiba man. Ntabwo tujya twiba man. Hanyuma mwagura. Tutarajya mu bintu byinshi, imyenda yanjye ndayishaka. Amaye data. Zungu. Bamarayika twakijije, twebwe twakwibaca bwana we. Amaye data. Ako se man, nta kintu twakoze, ni ukuri kwimana. Muranzanira imyenda, nimuyizane. Turayizana. Eh, muyizane. Aho kugira ngo mfe nsize imyenda byarorera. Kampamagare polisi ari kubona. Mureka hamagare. Hamagara polisi. Mureka hamagare, twebwe polisi ntabwo tuzitinya man, uzagenzura ubaze tagana. Polisi ndayihamagara. Nawe wacu wapfuye atyo man. Hamagara polisi. Mureka nawe wacu wapfuye muceceke. atyo. Hamagare polisi. Aca bwa. Babijyane. Telefone yanjye nayishyize. Si umuntu nkawe nta phone agira ra cyane, ayo bayikwibye. Ese ubundi wasinze izihe nzoga? Bose we, ibijyana n'akasamutwe, telefone yanjye kumane. Wayimwibye ryari? Allo, ni kuri polisi. Harimo na simukadi se naziriye nk'ejo. Hano. Na simukadi. Ubone se iri gucamo simukadi, twaza twayikera. Icyo ngaho noneho bakunjije urahamagara harimo simukadi. Reka imbwa zigende. Nushaka. Murangije. Namwe twari kubatwara murajya. Baba data we. Karindagiye. Ndacya abajura. Mbega abajura ruharwa!